ndasaba ko imitima yanyu mugerageza kuyikura hirya no hino ahiri hanyuma tukabana tukabyiga tugasobanukirwa iby'ijambo ry'imana reka nsenge umwami mwiza ushimiye ko duhaye umwanya kugira ngo twige ijambo ryawe umwana wo kwishimwe ryose ijambo ryawe rivuga ko ngo ukwishimwe ruta iryimirwa y'umwene muntu yavuga kandi mwami ukavuga ko ntacyo ukora mu kuboko k'umuntu ibyo byose mwami bidushyira hasi tukamenya ko turabuha hasi nyine mwami ntabwo icyo dukora cyose aba kwigisha aba kwiga ari for your good aho hari icyo uba uhombye utabona tutabikoze ariko ni amahirwe uduha mwami kugira ngo dufashanye dusindagizanye muri uru rugendo rw'aha udufashe ibyo mvuga mwami mvuge nk'ubwirijwe nawe nama ho kugira ngo uvuge ibyo nitekerereza rwose wanyuma amagambo ukanyibagiza simba ivuge ariko ibyawe wiyeme mbivuge uko biri hanyuma mwami abumva na bo ubahe kwitonda uko bumva urakoze mwizewe jenoside ya kirisito amenyo bavuga niba rero turiga mubagaratira nkuko mwabonye itangazo mu gice cya gatatu umurongo wa makumyabiri na kane niwo turi bwigeho turi bwibandeho niho turi bwitse cyane ariko hari icyo nshaka kubanza kuvuga mbere ko tuhareba birumvikana ko biza kudusaba ko tureba mu kinyarwanda ni umujyo ariko mu ndimi z'amahanga ni kontekst iki kintu naryo abantu wenda bakivuka ukagira ngo ni ijambo rya tekinike abantu bashyizeho ngo babone uko baganira ariko si ibyo uburyo amagambo akoreshwa biba bifite icyo bisobanuye niyo mpamvu nyine rwose dukwiye kujya tubyitaho urugero mu rurimi rwacu rusanzwe ubu barimo nahoze nsomeje ubundi ku gihe bavuga ngo ngo bibiri igomba guhindura amagambo ngo kubera ko iti itari apudetedi ngo ivuge nk'ibijyanye na rwarugaga ruhuza abafite ubumuga sinzi izina icyo kuvuga niba mvuga abafite ubumuga niba mvuga aba ababana nabwo n'uburyo umenya ibyo aribyo bana nabwo ubwo ukoze bodi shemingi niko babyita gusebya umubiri w'umuntu nyine rero urumva ko de fagiti kuba bahora bahindagura amagambo ni ikimenyetso cy'uko bazi uburemere ijambo riba rifite imana yita mu itangirika abantu ngo yaremye umugore n'umugabo niyishyiremo umu taransigenda bifite icyo biba bisobanuye so ikita umuntu umuntu we ntabwo yigeze abyigita ariko izindi nyamaswa umuntu akazita amazina ahagarariye imana ayo magambo nyine imana ifite agaciro amagambo ndetse no mu byanditswe byera tubona ko amagambo ijambo riri mu buke riri mu bwinshi riri mu mitagiye riri mu nzagihe ubwitange ni ibintu byarangiye pasiti inzagihe ni ibizaza rero turaza kwitonda twiga si ibyo duha umurongo wa makumyabiri na kane turi buwige wenyine turawiga duhereye hejuru duhera ku murongo wa cumi na gatanu ariko turaza kwibanda kuri uwo murongo gusa umurongo uvuga uvuga uravuga ngo umwuka nk'uko rero ibyo yanditse abwira abantu bo muri cya mbere kandi akavuga ko ibi yanditse bireba abantu bose bazabaho aravuga ngo ubwo ni bwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri kirisito ngo dutsindishijwe no kwizera bava ni ikintu rero tuze kwitonda tujyane gahoro gahoro buri muntu yibaza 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 akajama niba uvuga ko kakagucika uze kubaza byaba byiza amufite aho mwandika kuko bavanimwe basobanurira iki kintu kudasobanukirwa iki gice cya gatatu cyo mu bagaratiya nibyo bivamo abantu bamwe kuvuga ko ijoro ari ubu ngo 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 wafashe umwanzuro ukatura ukabibika umutima wawe ukabibika ndetse ukabigundira kugeza igihe uzavirara mubiri ibyo byose niyo mvuga ni uku ikizwe n'ibiva ku muntu hakaba rero n'abandi bantu baduka rero abo bo rero baba babikurusha nyine nge bamwakigisha kurusha abandi bavuga ngo ubuntu bw'imana bwaraje kugira ngo duhinduke abanza b'amategeko y'imana ibyo bivugwa mu yandi magambo nyine ntabwo umuntu akoresha ayo magambo urimo nkoresha nyine urugero reka mbahe urugero nka suratani suratani akavuga ati mureke abana barya ubuzima hari undi yavuga ngo ngo reme enjoyi mayiselefu ikintu nk'icyo kiva kwa satani bibiriya ivuga gute ivuga ko iyo umuntu ahabugenewe buhoraho imana ibumuha nk'imana ariko uwo munsi ikamuha n'umusaraba wo kubambaho iyo yoselefu we aho uri avuga ngo ngo reme enjoyi mayiselefu ibi rero ngo kurusifaya yuwa selifu umuntu natiyanga urumva ko ari ururimi ruba runyuranye rero ndagira ngo ibi tubisobanukirwe noneho rero ndashaka kuzana umutima mwiza wo guha utagamije kuburana ahubwo ugamije n'ubwo kuburana na atari ikosa y'uburani ukuri ariko ugamije guhugura niho ndi buhere kubera ko nasanze nabonye hariya abantu bahugira ku kabukira amafuti bafite ntibumve umusokoro w'icyo bashaka kubigisha rero ku bintu bimwe biba biremereye biba byiza iyo rwose umuntu yemeye akivuguta mu bintu bigoye ariko kugira ngo abantu babyumve so tuze kujyana rero ava andi mafaranga agati cya gatatu hano hari amagambo menshi byoroshye ko umuntu rwose yaba anizera ariko adasobanukiye icyo bivuze mureke rero tujyane bene data igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatanu ibi ndabibabwira nk'umuntu hagiye gutanga isezerano ni aho ryaba ari iry'umuntu iyo rimaze gukomezwa nta muntu washobora kuryica cyangwa aryongereho bava n'imbwe tujyane Nuko rero ibyasezeranijwe byasizanirwa aburahamu n'urubyaro rwe nyamara imana ntira akavuga ngo imbyaro nko kuvuga benshi ahubwo iti ni urubyaro rwawe mu byumvibyo bintu turimo tujyana ndashaka dusoma amagambo y'ikinyarwanda nibura ndashaka ko tubaza tukayumva uburyo bumwe bwo kumva ibyanditswe byera ukungukirwa ni ukubisubiramo kenshi jya sitisoma gusa hanyuma tuze kureba ngo nuko rero ibyasezerano byasirijwe aburahamu ni urubyaro rw'inyamaraimana niyo akavuga imbyaro nko kuvuga benshi ahubwo iti ni urubyaro rwawe nko kuvuga iti nko kuvuga umwe ariwe kirisito ibyo mvuze ni nuko isezeranoimana yasezeranije mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka magana ane na mirongo itatu ngo aryice cyangwa avuguruze uwarisezeranije kuko iyo iyo umurage uva mu mategeko waba utakivuye mu byasezeranijwe ariko dore imana yawuhaye aburahamu none noneho amategeko yazanywe ni iki ko wumva imana yari amaze guhabwa umurage yaramuhaye isezerano amategeko yazanywe ni iki cumi n'icyenda yategetswe hanyuma kubwibicumuro kugeza aho urubyaro ruzazira umuvura urubyaro barimo kuvuga ku murongo cumi n'icyenda ngo amategeko yategetswe hanyuma ku bw'ibicumuro hanyuma yiki niki cyari cyabanje amategeko yaje kuza hanyuma kugira ngo tujyane abavandimwe ku bw'ibicumuro kugeza aho urubyaro ruzazira oke uruhuhera urubyaro rwa twabonye ku murongo cumi na gatandatu ni uvangwa amategeko yaratanzwe ariko atangwa isezerano ry'uko hari urubyaro ruzaza ryaramaze gutangwa cumi na gatandatu havuze ngo nuko rero ibyasezerano ntibyasezanirwa urahamo n'urubyaro rwe nyamara imanira akavuga iti imbyaro nko kuvuga benshi ahubwo iti ni urubyaro rwawe nko kuvuga umwe ariwe kirisitu n'umve rero nitugera ku mirongo cumi n'icyenda tukavuga ngo noneho niba amategeko yazanywe ni iki yategetswe hanyuma ku kugeza aho urubyaro ruzazira mu yandi magambo amategeko yatanzwe hanyuma ku kugeza aho kirisitu azazira tujyane turaza kureba hanyuma y'iki n'iki cyabanje turabibonye tubonye ko imana yabanje ihamagara burahamwe mu byumvi ibi bintu ukuntu iyo tuvuga ngo bibiriya ivuga mesaje imwe uyu murongo wa cumi na gatatu turimo tuvuga ngo ibyasize ibyasizejwe burahamwe n'urubyaro ruraguhe bibiriya ivuga ko ibi bintu imana yabikoze ryari mu itangire cumi na kabiri mu bibazo bibivandi imwe ngo ibi bintu byo gukizwa n'ubuntu bw'imana kubwo kwizera hari abantu numvishe rimwe bavuga ngo reka ibintu ngo nibyo inzaduka ngo nibyo urubyiruko ngo ntibintu abantu bangu kandi ngo ikimenye imenye ngo basoma isezerano rishya gusa disi rero ni wowe mwumvishe mugira imbabazi kubera ko n'agahinda ariko si imbabazi gusa kubera ko yaba yari azi ukuri kuko mu itangiriro igice cya cumi na kabiri imana ibwira hamwe ngo ikavuga urubyaro ikavuga bati hari urubyaro nzaguha urwo rubyaro rwawe ruzahinduka umugisha w'isi yose abantu iyo baba bafungukaga amaso bakamenya ko mwitangiriye icyo gihe imana nawe mbi kirisito ndashaka tujyane gahoro bityo rero ntabwo ukwiye kuvanga ibi ni ibintu by'inzaduka reka reka nubwo biri mu isezerano rishyashya ariko pula bibaga bikuraho mu isezerano rya kera cyokora agashyiraho icyo abatohereje bita inspired komentarizi ni ubuvuga ngo komenti paul yashyiraga ku murongo agaterura umurongo wo mu itangiriro akawutereka ahangaha yari akajya kuwusobanura n'ibisobanuro yaba agatanga byabaga ari byo imana imuhaye gutanga ntabwo ari naho inyigisho zose z'abantu bose nanjye ndimo nta muntu n'umwe ukwiye gutekereza ko nyine zinganye uburemere n'ijambo ry'imana ariko komenti polo yatanga ku byanditswe byera zabagazinganye uburemere nk'ijambo ry'imana ibya polo naho wagomba kujya kubipimira umunzani ngo ngo uvuge ngo ngo wenda yibeshye yabyanditse mu byanditswe byera ya ahubwo wenda wajya kureba niba asomye ikivuye mu itangire ukajya kureba ko kiriya naho ibisobanura gitangaho ni mwuka w'imana w'abagabo bamuhaye so reka twigire imbere twongere twavanze munsi amategeko yazanywe ni iki yategetswe hanyuma kubw'ibicumuro aho urubyaro ruzazira ugumanya ayandi magambo kugezaho kirisita azazira kandi yahawe abamarayika kugira ngo bayatange bayahaye umuhuza mu ntoki nawe ayahe abantu icyakora uwo muhuza si umwe nyamara imana n'imwe ku mirongo makumyabiri niho umutima imana numvaga impushinga ni umutima unyowe n'imana numva ariho nakwigisha ariko nsanga hari ukuntu hatasubiza ibibazo byinshi icyarimwe kugera bivuze iki kuba uyu murongo uvuga ngo icyakora umuhuza si uw'umwe nyamara imana n'imwe ibyo nabyo dukwiye kuzabisobanukirwa neza mbese ubwo bibaye bityo amategeko arwanya amasezerano y'imana ni kuvuga ngo ko imana yari yatanze isezerano ko izatanga kirisitu akaba ariwe uzahesha isi yose umugisha ubwo umugisha ndavuga agakiza ibintu byose biri mu isi ntabwo hari na kimwe wagereranya n'umugisha witwa guhabwa ubugingo buhoraho ukiri hano ku isi ako kantu hano ku isi navuga nk’agambiriye gambiriye hari igihe abantu bavuga ngo bizateguye nuko kuzarangiza urugendo ya ukaba uri aha ku isi uzi neza ko ufite ubugingo buhoraho ufite ijuru atari no kwitera amajeke cyangwa kwihita icyizereyo ya ukaba uzi neza uburyo imana yaguhaye ubwo bugingo buhoraho utabukoreye kuko niko gukizwa ibyo iyo utabifite utarabyakira umutima wawe ngo ubimenye ntabwo bukijijwe reka tugende gato hari abavandimwe n'abarimo babwira mu itangiro cumi na kabiri uko uhavuga imana ibwira ibwirabura bikavuga ati ngo kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe mwumve ni imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha ntago ari imiryango y'abayisilayeri oya muri wowe ni imiryango yose yo mu isi w'aburahamwe izabonera umugisha yigira hepfo ku mirongo itandatu aburahamwe anyura muri icyo gihugu agera ahitwa ishekema hari igiti cyitwa umweroni cya mole muri iki gihu umunyakanani yari muri icyo gihugu wite kabonekera uburambe uramubwira ati urubyaro rwawe n'uve twabonye mu magana ya na cumi na gatandatu ngo imana ivuga ntiyavuze imbyaro nko kuvuga benshi kugira ngo hatagira umuntu wibeshya ko imana arimo imusezeranya kuzamuha isaka gusa ngo birangire kuri isaka nayo akubona wabahungu cumi n'abiri we buzukuruza be oya ahubwo ngo ngo imana ivuga yambwe ngo mu rubyaro rwawe ntago ari mu mbyaro zawe nko kuvuga umwe ari we kirisito ngo isi yose reka nsobe mwumve urubyaro rwawe nzaruhwa iki gihugu reka mbere kuri gatandatu aburahamwe nyura muri icyo gihugu hagera hitwa sheke mu hari igiti cyitwa umweru cya mol muri icyo gihe umunyekanani yari muri icyo gihugu wite kabone kiraburahamwe na mugira ati urubyaro rwawe nzaruhwa iki gihugu iki gicaniro witeka bagakomeza ariko bakerekana ko ibyanditswe byera kuba byereka bikoresheje ahamu mubuke ngo mu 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 the mu mu ati bako mu mutwe w'imana yabaga ibwira imbwirwaruhame ibyo bintu uwo yabaga yirebera ibyo by'uburyo hari uzakomoka kuri aburahamu ariwe uzahesha umugisha isi yose twabisomye hariya mu gice cya cumi na kabiri cy'itangiriro uwo nguwo n'abandi bose niwe baruhiraga nyine aburahamu abyaye isaka isaka nabiri harimo yakobabababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababab uko azakomeza muzare muremure mata y'igice cya mbere batubwira ibisekuruza bya kirisito ariko umuntu ashobora kwibwira ko biriya bisekuruza gusa ari amakuru yo gucaho ariko ya biriya biri hariya kugira ngo biduhamirize ko bya bindi mana yavugiye mu itangira cumi na kabiri yabiherekeje kuzageza igihe kirisito avukiye biriya birakomeye cyane biriya ni ibyanditswe byera so rero reka mbanze nse nurema ikibazo mu mitwe y'abumva hanyuma njye kugisubiza tubona ko hari ibice bibiri si byo bibiri irimo kutwereka ibigaragazwa ni iki haravuga ngo muri cya gice cya gatatu umurongo wa cumi na karindwi ibyo mvuze ni ibi ni isezerano imana yasezeranije mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka magana ane na mirongo itatu ngo aryice cyangwa avuguruze uwo risezeranije nkumva icyo kintu isezerano ryasezeranijwe mbere ni ntiryakuweho n'amategeko yaje hanyuma nyuma y'imyaka magana ane na mirongo itatu iyi myaka ni iyihe rero iri sezerano ni irihe iki gihe turimo tubona biba irimo kuvangwa nivangwa iryasezeranijwe mbere hakaba n'iryaje nyuma iryaje mbere ni irya rindi imana yabwiye aburahamu ibyaryo ko hari uw'imana ifite mu mutwe wayo uzakomoka mu muryango w'aburahamu ku mubiri akaza kuba isoko yagakiza mu bantu uwo ninde ni kirisitu icyo kintu bavangwa njyaga mu cyumvi ni uvuga ngo turimo turabona kirisitu imana imuvugira mu itangira igice cya cumi na kabiri ikabwira aburahamu ko hari wa wundi yambutoye umudamu mu itangiriro gatatu avuga ngo ngo azajaragura umutwe w'inzoka ngo urubyaro rw'umugore ntabwo ari imbyaro z'umugore mu byumve nabyo byo eee ni urubyaro rw'umugore ruvuga ngo hari uzagukomokaho uzaza kunesha Satani akazana agakiza agukiza muri iki cyaha mwishyize muweda na adamu na eve mwibuke no mu itangiriro bibiri yikoresha deside mu kinyarwanda ari babivanga ngo nzashyira urwango hagati y'imbuto yawe mu bukeya ntabwo yavugaga ka nyine gusa nyine abungabunga ngo nange nawe kubera ko twese dukomoka kuri kuri eva nabura n'adamu oya noneho imana igeze igihe bya bimwe yaravuze mu itangire igice cya gatatu ibwira eva noneho iza kubihereza aburahamu uruvaya yagendaga ishaka gusoza ryasezanuye yatanze bwa mbere yararivuze eva ubyara amahanga yose ariko muntu n'ahimana ihitamo igihugu kimwe noneho mu byumve muri ya moko yose akomoka kuri imwe kuri madamu na eva ihitamo igihugu kimwe aho izasohoreza yasezeranye uvuga ngo yaba ariko igenda ikora detaye murabona y'umuntu yubaka inzu n'urugero ahera kuri fondasiyo agashyiraho orongirine akazamuraho inkuta agasiga amatiyo muri fondasiyo y'aho azacisha kwevakiwa imyanda kugira ngo hadafatana buhoro buhoro urumva uragenda uzamura ufite pura yawe ufite pura mu mutwe ariko urazamura kugira ngo uzasoze wujuje inzu buri hantu rero ugeze uba ufite icyo uri bukore hari icyo utakora ni urugero ntabwo wasakara utarubaka inkuta cyangwa nibura inkingi hari ikibanza imana yero itanga itanga isezerano iri heza eva murabyibuka ivuga ko mu rubyaro rwe nko kuvuga umwe ngo nkwishyize urwango hagati ya satani nkumve n'urubyaro rw'umugore ntabwo ari imbyaro z'umugore imana rero iheherekeje iyo poroje igeze rero kuri abo urahama uko nyine igihe cyagendaga imana yagendaga ishaka kubyegereza ibyegereza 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 nyine iyegereza gusohora kwabyo bigenda biva mu rujijo byegera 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 ubwo bavandimwe tugeze ku kwibaza hano reka we na senusuye inyuma gatoya twibazaga ngo ibyanditswe byabira tubwiye ngo ubwo bwo buryo amategeko atubereye umushoferi aho kutugeza kuri ngo dutsindishijwe no uko kwizera ko kutaraza twarindwaga tubohoye gutwarwa n'amategeko dutegereje kwize kwa kugiye kuzaza murabyumva barimo baratwereka ko hari ibihe bibiri hari isezerano ryatanzwe ritangwa ko imana izaha izahumugisha abari mu isi bose binyuze mu uzakomoka kuri aburahamu ari we kirisitu ariko nyuma yaho iryo sezerano ryaratanzwe ryerekana ko umuntu azabona ubu buhoraho nk'imana y'imana binyuze kuri kuzaza akaba igitambo mu cyimbo cyacu agahanwa mu cyimbo cyacu ariko mo hagati imana izana izana irindi sezerano ari ryo barimo kuvuga ku murongo wa cumi na karindwi ngo ibyo mvuze ni ibintu ku isezerano imana yasezeranije mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka magana ane na mirongo itatu ngo aryice cyangwa avuguruze uwayisezerane ni nko kuvuga ngo ntihagire umuntu paul arimo aravuga hano mahatia arimo arabwira ati ntabantu mwikubwira ko kuba amategeko y'imana imana yaraje kuyazana nyuma byakuyeho ko agakiza kabonerwa mu isezerano imana yahawe aburahamu ry'urubyaro ari we kirisite uzaza agapfa mu cyimbo cy'abanyabyaha umwizeye agakizwa mwumvika mbisubiremo arimo aravuga ngo amategeko yaje nyuma y'imyaka magana ane mirongo itatu nyuma y'uko aburahamu ahawe isezerano ry'uko uzamukomoka hari uzahesha umugisha isi yose ari wende kirisite kuri gatatu cumi na gatanu tungo birindwi tatu bindi abibabwira nk'umuntu isezerano ni aho ryaba ari iry'umuntu iyo rimaze gukomezwa nta muntu washobora kuryica cyangwa aryongereho nuko rero byasezanyijwe byasezanyijwe abura hamu n'urubyaro rwe nyamara imana niriya akavuga iti imbyaro nko kuvuga abenshi ahubwo iti urubyaro rwawe nko kuvuga umwe ari we kirisito iki kintu kiragira ngo mucyumve ni uvuga ngo iyi poroje yagakiza uburyo imana itanga ubugingo buhoraho umuntu atabugizemo uruhare imana yabihereye kera muri edeni ibwira umugore ngo yuwasidi ntabwo yavuze yuwasidi ariko noneho iraza kongera iba irabiri paburishinga cyangwa reka mvuge ngo yagendaga itanga navuga amasezerano rero bitandukanye covenanse na poromisesi biratandukanye nyine imana yagendaga ibwira abayo umugambi ifite w'uburyo izakiza umuntu ikagenda ibavunguriraho ibavungurira ibavunguriraho ni andi nyine nkuko waba ufite umukeka uzinze ukagenda uzingura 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 bikazasoza hose umaze kuzinguka imana rero yo mu bwenge bwayo iyo tuvuga ngo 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 hizi oruwayizi nyine niyizi ubwenge bwose twebwe n'ubuvungukira mujye mwumva icyo tuvuga nyine iyi ni imana ipanga umushinga ikawupanga neza ikagenda uko azavuka kirisitu ikabipanga byose kugeza igihe isohoreye umugambi wayo so insobe rero inyuma gatoya tumaze kubona ibice bibiri icya mbere nitubona ngo amategeko yaje hanyuma niyo yaje gukuraho ibyasezanijwe mbere twumve ibyasezanijwe mbere ni ibihe ni uko imana yari yatanze isezerano ry'uko hari uzakomoka mu rujya rwa burahamu uzahinduka umugisha ku isi yose murumva ko amategeko atari ahari n'ibitambu ntabwo byatambaga murabyumva mutega amatwi uko turabona ko ari mategeko yo gutamba n'ibitambo yaba ayandi yose yandi ayandi imana yahaye munsi ndavuga yanditse ku bisate ndetse n'uburyo bwo guhimbaza imana bagiraga byaje nyuma y'imyaka magana ane mirongo itatu aburahamu yaramaze kujya mu bwiza kera noneho uyu mugabo arimo aravuga icya arimo aravuga ngo ntihagire umuntu wibeshya ko dukizwa n'imirimo kuko bari bahereye ku gice cya gatatu dutangira ababaza ngo wemwe bagarutira bapapfa ninde wabaroze mweheretswe hizi kirisiti umwe ubambwe ku musaraba mbese miremire itegetswe n'amategeko niyo yaba yababihesheje umurongo wa kabiri umwuka cyangwa se nuko mwumvize mukizere murabyumva akongera akabazo ku murongo wa gatandatu igice cya gatatu mwuka buri hamwe uyizeye imana bikamuhaniriza no gukiranuka mumenye yuko ari nako yabiyirengira kwizera aribo bana baburahamwe murumva umurongo wa cumi abiringiri mu mirimo n'amategeko bose ni ibivume kuko byanditswe ngo havunka umuntu wese udahirimbaniye ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko biragaragara yuko ari nta muntu utsindishizwa n'amategeko imbere y'imana ku murongo wa cumi na rimwe ku gice cya gatatu murabona yari ushaka kuza ushaka kubazana imbere yanyu bava imwe mu maso yanyu ngo mbereke polo ni ikiyari arimo arwana na cyo mu gice cya gatatu nkuko w'imana ni yari yamwambikiye indwara zo kurwana kuri uru rugamba ni ukwemeza abantu ko umuntu abona ubugingo buhoraho bitavuye mu mirimo ye bitavuye mu mirimo itegetswe n'amategeko ntibyanga icyo kintu mu cyumvi noneho umwuka w'imana arimo arasobanurira ibintu yemeza kuri ashingiye kujya paul noneho agiye kwe gushingira ku gihe nkuze aya mategeko waba yibwira ko yamukiza agiye gushingira ku gihe ayo mategeko yaziye ko already hari hariho isezerano imana yatanze ariryo ry'ubuntu ariyo ryo kwizera inde keresitu ukabona ubugingo buhoraho utabukoreye niko kubabwira utari ko reka abatumanije bajya bavuga ngo agimenti foromani tikwiti nyine kugerageza kwereka umuntu ko bidakubwira niko kubabwira umwana wawe ukababwira utari ko mwana we urimo uravuga ngo icyatumye nkubyara ni uko nyine ntari narabonye ukuntu uzaba mwiza ushaka kumukura ubwibone ubwibane kandi rero ibintu urimo ni ubusazi ati kubera iki mama uti kubera iki kubera yuko ntabwo ntabareba ubwiza bwawe utari uriho urumva ni buvuga ngo ni ukwerekana ubusazi buri muri ibyo bintu paul rero arashaka kwereka abantu akabereka ko mwitekereza ko umuntu akizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko kubera ko iryo sezerano ririmo rya munsi ryajemo amategeko ari ku bisate ry'amabuye ryaje nyuma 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 abantu benshi barizwi indwara zo kwizera harimo Abeli harimo henoke harimo nowa harimo yakobo harimo isaka bose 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 barajyanywe mu ijoro barabazweho gukiranuka baragiye mu ijoro none mutekereza muto imana k'imana ibyatsi twibwiraye ngo imana ni imwe bityo tsindishije abantu bose uburyo bumwe imana ni imwe kwizera ni kumwe ukuri ni kumwe ni gute mwatekereza ko urumva icyarimo kubwira itorero ryabagarati aya matorero y'igarati ntabwo ari itorero nko kuvuga ngo ni nzimwe iri ahantu ya so arimo arabwira ati reka mbanze mbereke reka mvaneyo irinde iturufu mbasobanurire bitewe n'igihe isezerano ryaziye ririmo amategeko mubona ko abantu bamwe bakizwa n'uburyo bumwe ahari mwacuka mukareka gushakira gukirira ku bintu imana itagennye ko bikiza niyo rero uyu murongo utubwira ngo ngo ibyo mvuze ni ibi ni uko isezerano imana yasezeranije mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka magana ine na mirongo itatu ni ukuvuga ngo gukizwa n'ubuntu bw'imana kubwo kwizera kubera ko wizeye nyine uw'imana yasezeranyije nk'urubyaro rwa burahamwe ruzaza rukaba isoko yimugisha ku isi yose kubu ubuvugingo buhora ari impano y'imana kuba ijuridakorerwa sinzaduka mu byumve ndetse amategeko imana yatanze nabyaba itamba by'igihe cya munsi ntabwo byaje ngo birwanye akakandagira ngo mukumve birwanye iyo nzira yari isanzwe y'uburyo imana ikiza abantu kuko imana ni imwe ukwikiza abantu ni kumwe ijuru bajyanamo ni rimwe imana nta kimenyane igira paul niko yavuze avuga ku bisi yaravuye ngo ngo god has not shown favoritism ngo mu baruma kabiri ngo imana nijya yerekana ikimenyane nta gukombera igira icyo yagendeyeho ijyana abe mu ijoro kigomba kuba ari kimwe kizagenderaho ijyana ngewe mu ijoro izagendeyeho ijyana umwana w'umweru tuvuge ubuvuvu igihe ari niba atagarutse bwange cyangwa se enoke cyangwa uriya wabagendanye n'imana mu myaka magana atatu ndetse yaba elia yaba henoki uburyo bwo icyo imana yashingiyeho ibajyana mu ijoro kigomba kuba kimwe nanjye n'undi wese uzajya mu ijoro kugira ngo mu cyumvi ibirarira kigaragaza ntabwo itubwira ngo tukihindure igaragaza ko imana ibi bintu yagiye ibihishura wenda ihera ku gihe reka duhere ku gihe muri iki gice cya gatatu bahereyeho cya burahamu ikamusezeranya ko imubazeho gukiranuka tangira cumi na gatanu murabizi na cumi na kane ikavangwa burahamu ngo yizere imana ibimuhwaniriza no gukiranuka rumva noneho rero ibyanditswe bigera bigakomeza bikavuga ngo iki bikavuga ngo isezerano ry'amategeko y'imana ryaje hanyuma imyaka magana ane mirongo itatu imana amaze guha burahamu iyi ngingo ivuga ngo umuntu wese uzajya mu ijoro azajyanwamo n'uko umugisha no kwizera urubyaro rwawe ruzaza ari we kirisito kuri gatatu cumi na gatandatu noneho rero ku murongo wa cumi n'icyenda umva uko uhavuga hari ngo none se none se amategeko yazanywe ni iki ni nko kuvuga ngo none se ko wumva abantu bari kubona ijuru mutega nkatwe wavandimwe bashingiye ku kwizera ibyo kirisita azakora ku musaraba wa wundi imana yasezanyije ko ari urubyaro rwaburaho nko kuvuga kirisita ari umwe gatatu cumi na gatandatu ariko twasomye havuze ngo nyamara imana ni nako avuga ngo imbyaro nko kuvuga benshi ngo ahubwo iti ni urubyaro rwawe nko kuvuga umwe ari we kirisito none ku murongo wa cumi n'icyenda umuntu akibaza ati kandi iki kibazo abantu kiba kijya kibagonga none se amategeko yazanywe n'iki nyine niba abantu batari gukura ubugingo buhora mu kumvira ibyo amategeko y'imana ategeka amategeko y'imana yazanywe iki imana ijya gutanga ibisate by'amabuye biriho amategeko icumi havuga ngo nukagira imana mu maso yanjye yindi nukemera igishushanyo rya gatatu nukavugira izina ry'Imana ubusa kane ugiye wita ku munsi w'isabato gatanu ubaha ababyeyi nukice nugasambane nukibe nukifuza ibya mugenzi wawe aya mategeko yose imanika yawe israel ikabwira iti nimudatana nk'umujyi iburyo cyangwa ibumoso twiga ku bintu bya karande ibyo bintu twabyizeho tubona ko iriya ni isezano ry'aha national israel abisirayeli ku mubiri gusa noneho yabizaniye iki yazaniye iki bitamba yazaniye iki ibindi byose yashyizemo hagati iy'igihe christian yaze ku mubiri ayambaye umubiri n'igihe imana kumva byari bisanzwe imana yarasazanyije isezerano ry'uburyo abantu babona agakiza abantu baramaze kwitwa intwari zo kwizera baramaze guhabwa ubugingo urukingo batarakoreye hejuru ba yoseph uva urahabu ubahe noke bande bose ba saraberaga amategeko yazike imana iryo sezerano yari itangiye iki aha rero niho abenshi batsikira agahita atangira kuba umwanzi w'amategeko y'imana ashegera ibyo atazi ahita agwa muri cya cyiciro paul yavuze ngo ngo bihaye kuba bigisha amategeko ngo ariko bashege batazi ibyo bavuga ibyo ari byo ngo nubwo amategeko kuko ari meza reka ko paul yavuze mwuka biramuvugiramo ibi rero ibitekerezo bya paul nyamara abantu bahwanya no kuba hambo no kutavuga ukuri ugaca hirya ukagira urya iminwa ubwo ngungu wiyungugura ihamba nyine abantu basa nkaho kuba mu rujijo ari ikimenyetso cy'ukuca bugufi ntabwo ari byo bumva uko byanditswe byari bivuga biravuga ngo ibyo bamwe babiteshutsemo biyobagiriza mu biganiro by'amajwi bashaka kuba bigishaho amategeko nyamara batazi ibyo bavuga ibyo ari byo cyangwa ibyo bahamya babishegera reka mwumve bavandimwe none ikibazo kikabikingirikira rero none se ku murongo wa cumi na gatatu cumi n'icyenda hari ngo none se niba koko mbese ubwo bibaye bityo ubwo nyine ubugingo buhoraho butangwa amategeko atabigizemo uruhare umuntu ataba mu mirimo itegetswe n'amategeko ok imana yatangiye icy'amategeko kugira ngo icyo kintu mucyumve imana yatangiye icy'amategeko ko wumva n'ubundi umuntu uburyo abantu babona ku bugingo bahora na mbere y'uko amategeko aboneka we paul urimo utubwira ko ari bwo bagomba kubona ubugingo ariko bakwiye kubona ubugingo buhoraho ndagira ngo mwumve icyo kintu ariko mwibuke uyu paul uyu mwuka wari uvugira muri paul yavuze ngo amategeko ni meza iyo yagenje uko amategeko yagenewe na reka rero turebe atanga imimaro ibiri muri iki gice indi yose ishamikiye kuri iyo ngiyo iyo impamvu imana yatanze amategeko ni nko kuvuga ngo amategeko imana yatanze itangiza iriya tesitimenti igihe cya munsi ntabwo yari agamije ngo umuntu ayumve urabone uburyo ngo ariko ibyo ntibivuze ko adafite akamaro oya ahubwo afite akamaro iyo umuntu ayemeye uko imana ishaka akayemera aricyo Paul yavuga ngo amategeko ni meza iyo umuntu ayagenje uko amategeko yagenewe reka rero turebe ni iki yagenewe ni icyo yagenewe ku buryo noneho tujya tuvuga dutaaaahhh noneho na ho birasobanutse tukarekana guteraganwa hirya no hino ngiye kera nkize ndabyibuka najya nkapfa kubita ibintu nkabirundira hamwe nka saa nyine ukihase ko umuntu akizwa n'ubuntu bw'imana atakoreye ijuru ariko si aya mategeko muzu mva ngwino ngo twigisha ngo tuvange ubuntu n'amategeko oya ahubwo dushyira amategeko mu mwanya Imana yagennye tugashyira ubuntu bw'imana aho bwagenewe hanyuma tukabinonosora hanyuma tugasaba umwami wa dushoboze kubaho uko nguko ariko abandi yabona atabaje kubisobanukirwa agahitamo kubiburizamo agahitamo kwanga kimwe akakunda ikindi ntago ari bava bavandimwe ni gute rero aya mategeko yaje gukora iki nk'uko wera atubwira ibintu bibiri n'ibindi byose bishamikiye kuri ibyo icyambere nabambigenje ne ndamutse gute amategeko ntayagenza ku buryo nanomba ntayagenje uko akwiriye kugenzwa simbe naguye mu manga yaba antenomiyanizi nyine aba abandi bahakanaga amategeko y'imana ni mabi ngo yararangiye ngo uhite ujyana mu mategeko atayumva ashengere ibyo atazi undi nawe akavuga ati oya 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 nzitondera amategeko y'imana ntego na kese nzamwemera nkabadayimoni uko bemera ko ariho ariko ntawe uramenya ubu nawe akagikuzima bibiri ivuga ko umuntu uvuga ko yizera ko ariko akanitonda amategeko bijya azafatanya bikamujyana mu ijoro bibiri ivuga ko uwazarimbuka mu bagarati ya gatanu ngo bumenye ko nugerageza kumvira itegeko rimwe ngo ushaka agakiza ngo uzaba ugiye mu mwenda wo kumvira amategeko yose uzaba utandukanyijwe na kirisitu niko abagati yabo bavuga gatanu ni ibintu ugomba rero urumva ko ari ibintu bikwiye gusobanuka ku buryo uvuga uti agahanga kanyenyeshe ku buntu bw'umwami mwishyize mu biganza niba uzajyana mu ijoro nta murimo wanjye urebeweho ariko nanone ukabaho uzi neza ko ufite umutima ufite ishyaka ryo gukora imirimo myiza ushaka guterana bukuri urumva ushaka kubwira abandi ubutumwa bwiza uva uva kuri poronogarafe uva mu kwambara ubusa ngo umenengwe no kwihambira uhura n'abantu ku cyumweru narumiwe ni ukugira umuntu ahumirije niba uri kuri moto cyangwa urimo modoka ukagenda udatwaye utareba ku ruhande ngo bwo ku cyumweru ugahura nabungu bagiye muri fosike kugira ngo bagiye akibana ukagira ngo ni ukumirwa twavuga uti koko uyu nguyu wibyanditswe byerevaga ngo mwikwize nimwambara imyenda ibambika ubusa ntabyumva rero mbabwire ni gute ibi bintu byombi tubijyanye icyarimwe reka tuhandusobanukirwe cyangwa amategeko imana yatangiye kuko isezerano naryo niririya kuko umuntu abona urugingo aho ni kuriya ni impano y'imana nta muntu ukora hejuru umuntu wese ukora hejuru azagikuzima icyo cyo rwose mu kimenyi ni ko ibyaturira avuga ngo nta muntu utsinishijwe no kumvira amategeko y'imana ategeka iyo bavuga ko hejuru se baba bavuga icyo bavuga kuririmba muri corali bavuga gutura bavuga kwiyiriza iminsi myinshi bavuga nubwo nabyo batabishoboye bavuga ngo gusenga ku munsi runaka ni ikintu na kimwe kiva ku muntu kigira uruhare mu kumujyana ubwami bw'imana icyo kigomba kumenyekana umuntu ajyanwa mu ijuru nuko yizeye rura rubyara rwa burahamu imana yavugaga ari we kirisito imirimo yakoze ikandikwa kuri ko we imana ikakubona ko urubera n'umuzirange mu maso yayo bitavuye ku ukora icyo kimenyekana ariko noneho rero amategeko se yaziye iki ko wumva atari byo byari kweza abantu dore Mwuka w’Imana imana ukunda icya mbere cumi n'icyenda ngo amategeko yategetswe hanyuma kubw’ibicumuro bw'ibicumura kugeza aho urubyaro ruzazira muzamu ubona ibyanditswe bivuga ngo ngo mu gihe gikwiriye imana yohereje umwana wayo igihe gikwiriye icyo kibivuga neza ni igihe imana yagennye nyine kimaze kugera rero hagati n'ubwo imana yari yaratanze isezerano iriho aburahamwe ry'uburyo abantu bazakizwa ku bwonko bw'imana abantu bakomeje kuba babi cyane murabyumva bakomeza kuba babi cyane kubera yuko bibwiraga ko nta cyaha barimo gukora abenshi nyine umuntu akumva murabizi imitima y'abantu akibwira ko kubera ko nta tegeko ribuzanye ibintu ubwo yabyisha atakoze icyaha imana rero yohereje amategeko hano mu gice cya cumi umurongo wa cumi n'icyenda bwa mbere umumaro wayo kugira ngo amategeko abe umushinzacyaha wereka abantu ngo iki ni icyaha iki icyaha kuri yo kandi aba afite icyo mu ndimi z'amahanga bita tereti cyangwa ibihano amategeko n'ibihano ni ukuvuga ngo imani kavuga iti mureba ukihereza abisire amategeko ku gice cya makumyabiri n'umunani mu gutegeko kabiri yarabwite muzabi munzira imwibere mu kwicara amategeko yanjye muzarwara muzabyara abana bapfe mirima nizera noneho abisire kubera ko nyine abantu bakomeje kuba babi Imana itanga amategeko kugira ngo bigende bite kugira ngo amategeko abamenyekanisheho kuba ari abanyabyaha icyo kintu wagira ngo mucyumve abatsinde bareke gukomeza kwigira selifu rayiciazi bareke kwitekereza nk'abera nk'aho hari umugabo ugivuga ngo ngo byeri zaje ngo akizwa ngo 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 turakomeza turakizwa ngo akabyiniro karazitumwe urumvuga ubwirasiti ni ukuvuga ngo amategeko yaje ngo kugira ngo amenye nyine ku mpamvu z'icyaha gute bwa mbere akoma akome kubera ko abantu bari bafite ibyaha bikabije ariko nanone abe umushinjacyaha mu baromba gatatu barabivuga baravuga ngo ndimo aragerageza kubicagagura ndasa ku ntego kugira ngo bave andi imwe mbatera inyota yo gukomeza tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo kugira ngo akanwa kose kazibe abari mu isi bose batsindwe n'urubanza amategeko yaje kuzibya akanwa ka buri muntu wese amategeko ni meza iyo agera nuko byateganyijwe amategeko amategeko yateganyijwe iki kuzibya akanwa ka buri muntu wese uri mu isi kugira ngo atsindwe n'urubanza imbere y'imana kandi amufate matekwa amugire amere nk'agakoko kanyagiwe ku byo gukiranuka amenye ko igipimo cyo gukiranuka kw'imana gihanitse cyane arebeye ku mategeko kubera ko amategeko ari ay'umwuka turimo turenga amategeko ku wa gatandatu tuzabibona hanyuma namara kuyabona amubere indorerwamo imwereka ko naranakora ku kuri kuri futi hanyine nagucyanuka ku murimo nagukeya atsindwe n'urubanza imbere y'imana kubera iki nguka amategeko imbere kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha wabyumvise amategeko umurongo murongo cumi n'icyenda uti ki amategeko nta muntu n'umwe akiza kumvira amategeko y'imana reka mvuga ngo amategeko nta muntu n'umwe akiza mutajya mu ngo ngo ni nk'ibiti wenda ni nk'inyamaswa ni nk'abantu bakiza babiri ngo amategeko ari umukizu umwe kirisita bundi iyo mvuga amategeko mavuga nukibe nukicaye nugasambane nukabeshye kutiba kudasambana kutica gushaka uri isugi kubaho utarya ruswa niyo wabikora byose uvuga ngo uragenda uzabone ijoro ugapfa wagikozemo icyo ni kimwe ariko unabikoze byose ugateranyaho kabiri kwemera kirisitu ukemera ko kirisitu yabayeho ukamuvanga ni uko kwitonda kwawe n'ubundi ugapfa wagikuzemo ndagira ngo icyo kintu mu cyumvi vandimwe ni iki rero gikiza umuntu ikitwereka uko kumvira amategeko no kuyitondera imana niyo bitanze ngo bibe isoko yagakiza ni nayo mpamvu yayihaye abisirahire twarimo tubyigushize nyuma yuko bamaze gukizwa muri Egiputa nyine egypto nk'igishushanyo cyo kumvira atarizera imana niyo yihaye amategeko abantu kuyumvira batarakizwa yabakije mu buretwa ibona kubaha amategeko birimo isomo nabyo rero bavandimwe iyo ni ingingo ya mbere amategeko yazirikiye yaje kugira ngo akomeke kubera ibibi by'abantu ariko abashinja bamenyekanisha ko ari abanyabyaha bashyire hasi intwaro zo kwita abakiranutsi bemere ko basizwe n'ububanza imbere y'imana akanwa kabo kazibi noneho tugeze ku murongo wa makumyabiri na gatatu makumyabiri na rimwe mbese ubwo bibaye bityo amategeko arwanya amasezerano y'imana ntibikabeho makumyabiri na gatatu rero icyakorwa kwizera kutaraza twari ntugatuwe gutwarwa n'amategeko dutegereje kwizera ko ari kugiye guhishurwa ubwo ni bwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri kirisitungo dusindishijwe no kwizera amategeko usibye kuguhamya ibyaha akagutsinda anakubera mu byumviva vandimwe iri sezano ry'amategeko aha rero ni mvuga amategeko yaje hanyuma y'imyaka magana ane mirongo itatu ntagomba mvuga bya bisate gutabyara byanditseho amategeko ya mavuga iriya sezano ryose nibyari birigize icyo kintu mu cyumvi nimvuga amategeko ndabereka hejuru kuri cumi na karindwi ibyo mvuze ni ibi ni uko isezano n'imana yasezanyije mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka magana ine na mirongo itatu ngo aryice murabibona noneho amategeko yazanyweye iki yategetswe hanyuma ku kugeza kugezaho urubyaro ruzazira arakomeza ni ukuvuga ngo none hose iyo tuvuze amategeko nitwo uva amategeko hano mu bagaratiya utumva gusa ya yandi yari yanditse ku bisate by'amabuye oya ahubwo n'umve n’ibitambo byayaherekezaga unumve n’ubutambyi n'ubutambyibwabarewe unumve na rya hema ry’ibonaniro bagiraga byose ubishyiremo noneho birivuga ko ibyo bintu bifite umumaro wo kudushorera bikatugeza kuri kirisito mu buhe buryo kimwe mu bigize iri sezerano ry'igihe cya mose aryo birayisenywa amategeko kimwe mukirigize ni aya mategeko yanditse ku bisate ariko ni nimihango nimigenzo ya kiyahudi yaherekezaga ibi be aya mategeko ibitambon'ibindi nkabyo noneho rero ubwa mbere tubonye ko kimwe mu mubigize iryo sezerano ry'igihe cya munsi aryo ryaje hanyuma h'imyaka magana mirongo itatu uramuye yamaze guhabwa ko abantu bazakizwa no kwizera ibyo uwo izamuwe ari we kirisitu muri ryo kimwe mu kiyageza amategeko ari ku bisate by'amabuye yari ayo kuzibya akanwa akakwereka ko uri umunyabyaha ugatsindwa n'urubanza ukemera ko imana igomba kugukiza nka ariko icya kabiri nanone ibyo bitambo n'iyo mihango yose nayo yari ifite umumaro wo guhanura kirisite uzaza murabyumva ariko kirisite yamara kuza iyo mihango igahagarara nibyo hano turimo dusoma mu gice cya cumi cy'abaheburari baravuga ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo ntabwo yabasha gutunganya rwose abegereye igicaniro batunganishijwe ibitambo bahora batambuka umwaka utashye nkumvira iryo jambo ngubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza aha rero ntabwo barimo kuvuga ngo ngo itegeko nukibe ngo ni igicucu ntabwo ariryo ririmo kuvuga ntabwo itegeko ntugasamba niyo ariryo gicucu cy'ibyiza bizaza oya ahubwo ni rya sezerano harimo ya mategeko ariko ku bisate by'amabuye hano arimo bya bitambo n'imihango y'abarewe rero ntitugise umwihariko mahatiriya ariryo uriya murongo twari turiho tunagana ku musozo nitubona bivuga ngo amategeko imana yatanze hanyuma agamije iki agamije ibintu bibiri mbere igice kimwe cyayo ariyo yaba amategeko ari ku bisate bye mororo mu ndimi mu ndimi mororo mwibuke twabonye ko amategeko tuvuga amategeko tuba tuvuga eyiva mororo seremoni yoro cyangwa se gishoro byose ni byo byafatanyirizaga hamwe kwerekana uburyo umuntu ari umunyabyaha n'uburyo imana yagennye ko izamukiza ariko kuhe ko waba undi mwana yasezanyije muri aburahamu azaza agakora umurimo byabo itamba byakoraga ni ukuvuga ngo gutamba inama bakishyiraho ibiganza ibyaha byabo bikaba bigiyeho byari ishusho nibyo tubonye mu burayi icumi ry'uko hari uzaza ntabwo ari umwana ukuraho ibyaha byabari mu isi akaza agakora uyu murimo iyi nama yashushanyaga bivuze iki rero birasobanuye ko rero asezerana imana kurizana ntabwo ryaje kurwanya gukizwa n’umuntu bwo kwizera oya ahubwo ryaje kugira ngo ahubwo ribe imfashanyigisho rinabe igituma umuntu afungakanwa ahubwo agasubira he kuri bya yindi bana yasezanyije byo gukizwa n'ubuntu kubwo kwizana muri abo urahama iki kintu reka gisubiremo turabona ko nk'urero ese aya mategeko iri sezerano ririmo amategeko ririmo n'ibitambo ryaziye iki kumva abantu bakizwa n'uburyo bumwe no guhera muri Adamu guhera igihe cya beri komvu urya abantu bakizwa no kwizera w'imana yasizanyije muri muraburahamu noneho umwuka wera ati ibintu bibiri icyambere ryo sezerano ryaje bwa nyuma nyuma y'imyaka magana n'ibiri mirongo itatu ni ryaje gutanga agakiza ariko dore umumaro ryari rifite hatagira uri uri ikirenza ryaje kugira ngo rifunge akanwa k'abantu ribahishurire ko bakeneye umukiza urumva ko naryo ryaje kugira ngo ritunga agatoki ko hirya hari n'imana y'aburahamu ry'ubuntu bw'imana noneho ariko si icyo gusa no muri ryo kubera harimo ibitambo n’inama n'ibindi nkabyo bibe nabyo ibishushanya uburyo wa undi kirisite wasezeranyijwe muri Aburahamu azaza agapfa akazuka agapfira ibyaha by'abari mu isi abamwizeye bagahabwa urugingo bahoraho mu imano y'imana bityo rero icyo gihe iyo ubyumvishe utyo amategeko y'imana uba yakoresha icyo yagenewe gukoreshwa ariko iyo ubyumva mu bundi buryo utekereza ko washyizweho n'amategeko y'imana icyo gihuze icyo bivuze biba bivuze ko uzarimbuka ariko sinabura kuvugaho akantu kamwe maze gusobanura rero uko ukuri maze kwerekana ukuntu isezerano ryo ku gihe cya mponsi ryajemo amategeko n'ibitambo rifite akamaro ko gufasha ndetse no kuyobora abantu kuri rya rindi rya ribanje rya ryo ryari muri abo urahamu ubw'imana y'ubwirinzi za mpau kirisitu hari icyo nashobora kwirengagiza rero biba rivuga ko mutega amatwi ya iyo umuntu amaze noneho guhabwa na none mutega amatwi guhabwa bya bindi imana yasezanyije mu rubyaro murumva ko aha ngaha turi ku kintu kigenda no gutsindishirizwa no guhabwa ubugingo buhoraho no kubona ijuru tubonye ko umuntu abibona binyuze mu kwizera waba undi imana yasezanyije aburahamwe ko ibyaje nyuma by'amategeko ndetse n'ibitambo byari bigamije kuzibya kanwa mororo itegeko rigena imibereho n'imigirire ryari rigamije kuzibya kanwa bikakwereka ko uri umunyabyaha uzarinda upfa uri umunyabyaha bityo ugahungira kuri kirisito ukihana ukizera ugahabwa ubugingo wari uriho nk'imana y'imana ariko si icyo gusa nanone hakaba hari ibitambo ibyo bitambo nabyo bikaba bitunga agatoki kuri uwo imana yasizanyije muri abo urahama ari we rwara ubyara rero kirisito nuko azapfa nuko azaba impongano y'ibyaha by'abari mu isi ariko si icyo gusa rero umaze kwizera umaze kumenya uko ukora umaze uyu krisita amaze kugukiza niwo ukwakirana kubura imasi ikintu umuntu wese utarizera tuba turi bande duto turi abanyabyaha dupfuye mu byaha byacu tutabasha no gusobanukira iby'umwuka akabyira ubuntu akaduhumura tukizera ubugingo tukizera ubu tugahabwa ubugingo ubuhoraho nk'imana y'imana abo abizeye noneho rero ariko si icyo gusa ibi igaragaza ko igice cy'amunani cy'abahehorayo iyo umuntu amaze kwakirwa muri krisitu mu byumve umugisha wa kabiri uba urimo kumwakira mu kumuhabwa harimo n'uko mw'imari guha umutima mushyashya ufite ishyaka ryo gukora imirimo myiza ndagira ngo mwumve icyo kintu ni ukuvuga ngo iyi kirisita araje aragufasha amategeko mwumve uko bimeze amategeko aragufata kawuka agushorera kugeze kuri kirisito kirisita agukiza guha ubugingo woraho kirisito nawe agushorera usubize ku mategeko kugira ngo uyaboneremo agakiza oya kugira ngo ubeho umwubahisha muri iyi si amategeko y'imana rero amariki umuntu ayumva neza bigenze bitereke abasomere mu mvi igice cya munani ngo iyo ngo ngo dore iminsi igiye kuza ni witeka avuga ubwo nzasizane isezano rishya n'inzu ya israeli n'inzu ya yuta mu byumve ridahwanye n’isezerano na sezanyi sekuruza umve iryo sezerano rishya rigiye gusimbura rya rindi ryahawe iwa mposi ngo kuko iri sezane ryo nzasizana n'inzu ya israeli hanyuma y'iyo minsi ni witeka avuga nzashyira amategeko ya mu bwenge bwabo nyandika mu mitima yabo kandi nzaba imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye murabyumva nzashyira amategeko nyandika mu mitima yabo nyandike mu bwonko bwabo noneho kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi ni ukuvuga ngo waba undi imana yajyanye ikamuheza kuri kirisito waba undi imana yasezeranye muri aburahamu akizera imana ikamuha ubu urukingo buhoraho nk'impano imana imuha n'umutima mushyashya kimwe mu migishiri mu guhabwa kirisito ni ukuguha umutima mushyashya ufite ishyaka ry'imirimo myiza uwo mutima noneho ukajya ubikora amategeko asigara ari iki asigara ari ikiguhereza uko umuntu akwiye kubaho wabyagaho bwa kabiri n'imana ni agasigara ari ikiguhereza agakiza icyo kintu mucyumvi ariwa waho undi rero wabanze amategeko y'imana ni ikimenyetso cy'uko atarahabwa ubugingo urukingo kuko yabuhabwa yari guhabwa umutima mushyashya ibyo iri sezerano rivuga bizana byo ku umutima ufite ishyaka ry'imirimo myiza byakabaye bimugaragaraho hanyuma ukibwira nawe ko azaskizwa no kumvira amategeko no kwitona no kuyongera kuri kristo ubona we azagakuzimu kubera ko ntabwo yizera umurimo kristo yakoze kumusaraba bavandimwe rarekaminiraha wagira ikibazo yakibaza murakoze